Hamberaha, nyiri mu nteko ishinga amategeko nasuye ishuri ry'abana rira hano yitwa Kagugu mageze directeur waryo ajya kunyereka abana bafite imyaka ine biga muri gardienne mageze arababaza ngo uyu mugabo muramuzi utwana twose tuvugira rimwe ngo turamuzi noneho kubera ko harije twageze televiziyo imwe nkagira ngo ututwana koko twarambonye turanze avuze ngo abamuzi ni mushirino kejuru twose dushirino kejuru atoranyamo kamwe arakabaza ngo uyu ninde gahita akavuga ngo ni tonto noneho kara gakobwa keza bigaragara ko ari akiki gihe abantu basa na politiki hari abantu basa nicyo barariye nicyo baraye babonye karanezeza cyane mfata kamera yanjye telefone ndagafotora noneho directeur arakubwira ati okay ni tonto ariko ni n'umudepute uyu aba mu nteko ishinga amategeko n'umudepute wacu atari ko abadepute murabazi twose duhita tuvuga ati turabazi cyane ati noneho uzi icyo abadepute bakora nashyira urutoki hejuru bose baramanika atoranya kandi kana k'agahungu kazi imbere ati abadepute bakora iki karanyitegereza barafotora uko nangiye nagira ngo mbabwire ko impamvu bavuga ko umwana nta cyaha agira nuko ibyo asanze abantu bakora ari byo akora abana dufite uyu munsi twishimira bafite imyaka 25 nimubaririza ahandi byavuye ni mu rugamba ni mu cyuya inkotanyi zishe kugira ngo u Rwanda rube ruriho batabaye bakora gutya batabaye bameze gutya nicyo cyabari ikibazo bampaye iminota ihagije ndifuza gusagura iyo nzakoresha ubutaha ariko reka nkoreshe isigaye umuco w'abantu ni umurage bahabwa n'abakurambere babo ariko igihugu nicyo cyambere abantu baragwa hanyuma babantu bakaba abanyagihugu bakagira umuco w'icyo gihugu bakagira n'indangagaciro z'icyo gihugu u Rwanda rero ni igihugu ubundi kigihangange mu gace giherereyemo ukirebeye mu rurimi twarazwe n'abakurambere ukirebeye mu ndangagaciro abakurambere bacu badusigiye ariko twagize ingorane kuko abaha nabo hakurya hamwe indege yacu igwa badukoloniza ibyo abasemura niba bivuga nta usemura ubwiru bakigera iwacu intekerezo zimwe ururimi rwacu rwatangiye guhungabana ariko ndashaka kubereka uburemere burimo kugira ngo bano bana turera tubakangurire kuba abanyarwanda nibamara kwemera ko kuba umunyarwanda ari ugukora no kuzagira umurage usiga tubafashe kubigisha ururimi n'indangagaciro zacu kuko bihishe mu ubwenge utasanga mu ndimi z'ahandi bijya guhungabana ndabaha ingero nkeya kugira ngo mwumve ko twari twinjiriwe ariko ubundi dufite umuco n'ururimi biremereye cyane baba padiri bacu baje babera ubundi baje batitwa abapadiri ariko kubera ko baje batanga ibintu harimo n'umuceri buriya batanze umuceri ubashiranye igitondo kimwe abaturage b'iwacu ishangi bajya gusaba umuceri bababonye noneho baratangira ngo mesherize nami padoli noneho abaturage bati padiri nimukora ubushakashatsi murasanga nta muntu wigeze avuga ko aba bapriste bacu ari abapadiri usibye abaturage babwiwe ngo padoli bo bagahita bavuga ngo padiri kari katangiye kuba ibindi ni ibintu bisanzwe aho abangaba ba hano bageze ahitwa mu kigaga ni muri Nyamasheke bahambukira hari ibintu bibiri bijya kwitiranwa icyitwa bring it na blanket abakurambere bacu batubwo n'uburingiti mwe biyorose ariko se ururimi rwacu ruhishe mwiki umuntu yakirata abandi bateranye abize amategeko n'abatarayize muzi ibintu by'ibyaha ibyo bita genocide ibyo bita crimes against humanity ibyo bita aggression iwacu kugira ngo wumve uburemere bw'uko ikintu cyose umuntu akoze agikoreye umuryango nyarwanda nawe yabaga arimo bakanamuhana bamushyiramo baravuga ngo niba bampora iki imana imbabarire
wenda yishe umwana we kuko twarabyize mu mateka yacu ntabwo bashaka kuvuga ngo yakoze genocide cyangwa se ngo ne criminal abaravuga ngo yikoze munda muruva kuno biremereye kwikora munda no vango yakoze icyaha akikoreye nawe abihombeyemo biraremereye kuburyo uvuze ngo ngiye kwikora munda ushobora kubireka ariko twageze abantu bakora ibyaha mu ndimi z'ahandi bakabikora nkaho ntacyo batwaye nkaho nabo batarimo cyangwa se bakavuga ngo yihekuye ubitaremereye aha ya indi yashize so hanyuma reka mbahe nakandi gato ku bintu byo kuramukanya mwumve ikintu u Rwanda n'umuco warwo uremereye ahandi baravuga ngo bonjour bonne nuit au revoir ariko iwacu baravuga ngo mwaramukanya amahoro abakurambere bawe wowe n'abazagukomokaho baba bumbira hamwe mwaba muri amahoro byagera nimugoroba bakavuga ngo murara haryana ahataryana harara umwanzi ariko bandi bava au revoir good night twabigarura rero twabigarura hari ibintu ubundi kizakwereka ko umuco w'abantu uremereye hari ibintu ushyira mu ndimi z'amahanga ntibyemere abadage barwana n'ababirigi mu ntambara muzi abanyarwanda kuko iyo umunyarwanda ari umunyarwanda uwakunda mu Rwanda akamurwanirira abanyarwanda barwaniriye abadage abitwa barugombi turi bagwa ku ishangi ariko habanje kwicwa n'inzara barwanirira abadage ngo barebe ko batsinda kubara inshuti zabo abadage sasita bakajya kwifatira lunch nimugoroba bakajya gufata dinner bakabaza abanyarwanda ariko mwebwe ko murwana mutarya ku rugamba mu ryiki abanyarwanda bati no iyo turwana turya umujinya hanyuma se umujinya washira mu karyiki turya karungu so ibyo ngibyo ngira ngo kano uza kuvuga aramutsa bivuze mwabyumva cyane kuko intambara y'inkotanyi yaranzwe no kwizira ku mukanda abantu bakarya umujinya bakarya karungu none dufite igihugu niba ari cyo turwanira rero niba ari aho dushaka kugera niba ari cyo dushaka kugeraho we make sure ko abana bacu tubareze tukanabigisha ko iyo umunyarwanda rwana na ugira mu byo kurya najya kubaza ngo byahiye arabanza karamugiza urugamba akabona kugezweho ibyo gufungura iyo ari ngombwa soze rero mbasaba ko twafasha abakiri bato abavuka tukabayobora kwiriba ry'abakurambere bacu ryafukuwe nabo rikaza gutobwa na politiki mbi yabayeho ariko abayobozi bacu bakongera bakaritokora rikabiri barizima be kuvoma kumariba yahandi nk'abatagiririba ry'iwabo aba bana muraza kumwira ngo natwe Kigali dusigaye tugira abana b'imyaka 8 tukabohereza muri Amerika n'Iburayi n'amahano ubundi iriya ni imyaka umwana abakeneye kuvoma kwiriba ry'iwabo akamenya kwa sekuru kwa nyirakuru mu bakurambere be ndatanga inama rero nk'umutoza w'intore ukifite ayo mavuta nawe n'umutoza w'ikirenga atarayasubirana kubera ko ngiye kuvuga ikintu gikomeye byaba byiza dutangiye kujya dufata abana bacu mu gihe batangiye kugira amatsiko yo kumenya tukabohereza i Rwanda nk'abohereza kwa nyirakuru dufite gahunda y'urugerero umwana nubona atangiye kugira amatsiko yo kumenya reka banza amenye iby'iwabo abone asasira iby'ahandi azabone kumenya iby'ahandi ubwo ngubwo nababavanaga i Rwanda tubajyana muri Amerika badashobora no kwisobanura ngo turabakebuye ndatekereza ko ntawe nokoje ntawe nkamukiye so muri 2020 imyaka 25 izaba yuzuye neza twibohoje hari ibintu numva natanga inama ko byasigara inyuma muri imyaka 25 hari abantu bayobye bakoresha imbaraga zabo zose z'ubuzima bwabo mu nzira yo kuyoba kuburyo aho bageze badashobora kubona izibagarura ariko bene abo urababwira ngo abana mubyaye mwirinde ko bakomeza inzira yo kuyoba kuko iyo wabyaye umwana ukayoba ukamubyarira mu buyobe uwo mwana ugashaka ko gomeza muri iyo nzira we ntayoba arayobagurika yaba ari amahano rero tubafashe so abarati nkovu z'imiringa mubibutse ko nta utungwa n'ibyo yariye umuntu atungwa n'ibyo yahunitse ariko kandi nimubona babavuna mubabwire ko wanga kujya mu isoko rikanga rikarema
Tagiye mu isoko ntibiribuza kurema. Abanyarwanda kuva kera kera hari ikintu bazi twagomeza kubungabunga. Iyo ugize ibyago uwawe akagirana ikibazo n'ingoma, ntushobora kumutera inkunga iyo ariyo yose utagishije inama ingoma. Ko mugasigara nibanza kazadufasha. Ntabwo bishoboka. Ibyo byabaye ubwo Rwabutogo yasabwaga na mushikiwe kumuha inka, yarasendwe na Musinga kubera ko yashaka kubatizwa, ariko Rwabutogo aravuga ngo ubwo ufitanye ikibazo n'ingoma, reka mbanze njye kubaza ingoma ko kuguha inka ntacyo bitwaye. Uyu munsi rero umuntu arikora, umuntu waduhemukiye niba ari uwakoze ishyano Musanze mu gitondo ari mwene wanyu, ugashaka kujya kugomeza kugendana nawe yagiranye ikibazo n'ingoma utagishije inama ingoma, ubukoze amahano. Ndatanga inama ko twagomeza kuba muri uyu mwuka mwiza w'ubudasa, tukuba ku Rwanda rwacu mu budasa, abatari mu budasa mubareke ubwo bari mu busa. Ndifuza guhamagara Karoli Karemera kugira ngo aze atubwire kubijyanye n'umurage wacu. Iby'i Rwanda iyo umuntu abivuga ashobora kuyizimba amakaya zambya. Ndabashimiye.